Muri Bukavu ubu ni amarira n'agahinda, kuko igisasu kimaze kwica abantu bamwe, abandi benshi barakomereka. Ni igisasu cyagabwe ku baturage ubwo bari bitabiriye inama ya AFC M23 yari irimo abayobozi bakomeye barimo na Colonel Nanga ndetse na Bertrand Bisimwa. Ubwo inama yari iteganyijwe uyu munsi ihuza AFC M23 n'abaturage yaganaga ku musozo, abayitabiriye bagabweho igitero n'abantu bataramenyekana, batanu mu baturage bahise bitaba Imana, abandi benshi barakomereka. Niba aribwo bwa mbere ugeze kuri iyi channel, reba munsi y'iyi video maze urebe ahantu handitse subscribe, ukande tujye tubana umunsi ku munsi mu makuru n'ibyegeranyo ucukumbuye. Iyi ni Ibyegeranyo TV. Njye ndi Theogene. Reka turebere hamwe uko iki gitero cyagabwe kuri M23 n'abaturage cyagenze. Kuri uyu wa kane ku isaha ya saa yine mu mujyi wa Bukavu hari inama yahuje abayobozi ba AFC M23 n'abaturage mu rwego rwo kubahumuriza no kubaha umurongo ngenderwaho ku buyobozi bushyashya, dore ko igice cya Kivu y'Epfo n'iy'Amajyaruguru byose biri mu maboko ya AFC M23. Mu gihe inama yari irimo igana ku musozo, harashwe ibisasu bibiri mu baturage, bose bakwira imishwaro bariruka. Ariko bamwe mu bayobozi ba AFC M23 barimo Colonel Nanga na Bisimwa bari bamaze gusohoka ahari habereye inama. Amakuru dukesha BBC ni uko abantu barenga batanu bahise bahasiga ubuzima ndetse n'abandi benshi barakomereka. Gusa imibare irakomeza kwiyongera kuko n'umunyamakuru wabonye ibyo nawe yabibonye yirukanka ashaka aho yihisha. Muri iyi nama yari yahuje abaturage ba Bukavu barenga 10,000 bakoraniye ahazwi nka Place du 24. Colonel Nanga yatangaje ko gahunda yo gukomeza kwagura ibice bafashe bikomeze ndetse no mu minsi mike barafata imijyi ya Uvira ndetse na Fizi. Bertrand Bisimwa wungirije Colonel Nanga yatangaje ko ibyabereye i Bukavu ari ibikorwa by'ubwicanyi bwa Perezida Tshisekedi. Kugeza aka kanya ntacyo ubutegetsi bwa Kinshasa bwigeze buvuga kuri iki gitero, dore ko Colonel Nanga yari amaze kwizeza abatuye Bukavu ko mu masaha 48 baraba bamaze guhabwa abayobozi bashya. Uyu munsi abaturage bitabiriye inama yabahuje na AFC M23 ntabwo bigeze basakwa ku rwego rwo hejuru nk'uko inama ya mbere yabereye i Goma byagenze. Ngibyo muri make iby'icyo gisasu cyaturikiye mu mujyi wa Bukavu mu nama yahuje abaturage na AFC M23. Turakomeza tubakurikiranira akantu ku kandi, ariko natwe tubibagezeho gatanu kuri gatanu. Niba aribwo bwa mbere ugeze kuri iyi channel, reba munsi y'iyi video maze urebe ahantu handitse subscribe, ukande tujye tubana umunsi ku munsi makuru n'ibyegeranyo ucukumbuye. Iyi ni Ibyegeranyo TV. Njye ndi Theogene.